Ngira ngo tumaze iminsi tubabwira ko tuzabazanira movie. Umunsi washize ngira ngo twayibagejejeho mu buryo bumeze nk'impine, kuko hari byinshi muzabona nk'uko twabibijeje, nk'uko mwabonye biri hazagaragara ibindi. Turabashuje rero, ndi kumwe n'inshuti yanjye Maso. Ngira ngo ni twebwe ba acteur principal, abari hanze y'igihugu, abari mu Rwanda, abadukurikirana, abantu bakoze subscribe, umuryango wacu muri rusange kuri Ama G The Black Official. Ngira ngo dutangira twababwiye ko abakunda imiziki bazayibona, ibiganiro bazabibona, filime nayo bazayibona, movie n'amafirigo. No gukora firigo byose ni agatogo. No kuzikorera rega, ugashyira ku mutwe ikagenda. None se uzayikorera igumaho ngaho? Oya, izanagenda. Maso, ahangaha turi mu kiganiro, ntabwo turi muri movie, sibyo? Ni ukuvuga ngo station dufite uyu munsi ni iyo kuvuga mu kiganiro. Ubu ngubu uri umutumirwa, ntabwo waje gukina filime, sibyo? Ariko njyewe ngeze hano, hari umwe mu bantu bantunguye. Njye naraye ndebye muri iriya episode ya mbere, Maso. Maso kumureba rwose atari usetse iki? Ahubwo nawe urantunguye. Ama G ya filime finally yasohotse. Yasohotse kandi nizere Ngunda. ko bagomba kuzakomeza kudusupportinga, bakora subscribe, bakora Turabasabye. comment. Ibitagenda rega nabyo bigomba kuvugwa. Bakora share, twese mbese muri rusange, kandi nzi ko izagenda neza. Ese Ama G, Ngunda yari yahagaritswe n'iki? Iki kibazo nyeguye Maso. Sasa rero, Cyari icya Maso. Iyi Ngunda, ngewe ikintu nayivugaho, iyahagaze. Yahagaze, yajemo ikibazo cyo kuba yari Ngunda. Hari abantu baje bari bangunda. Baje ari bangunda. Batsinze bya nyabyo. Batwara channel. Byatangiye ari filime. Ariko birangira bibaye OG. Channel barayiriye. None urumva yarahagaritswe n'iki? None se Ukuvuga ngo reka ntamuciye mu ijambo, reka mvuge ukuntu byagenze. Haje cya cyorezo kidutegeka kuba cyangwa se kidufasha kuba twa Tegeranye n'undi. umuntu aba ategeranye n'undi. Urumva kandi ibi bintu dukina bisaba ko tuba twegeranye. Rero nta kintu kirenze cyatuma turenga ku itegeko ryari ryasohotse ko icyo cyorezo, iyo umuntu ari muri bya, dushyiremo metero. Kugira ngo uzanabibona no mu ndirimbo yanjye. Ubwo nari ninjiye mu b'indirimbo, tube tuyore tugende mu biganiro. So rero tumera nk'abahagaze. Noneho tukimara guhagarara, ahubwo abadukoreraga baba bangunda. Ababakoreraga? Abari bafite Barakoze, bakorera rimwe. Bakorera rimwe, kuko urumva nimba wari usanzwe uhembwa amafaranga runaka, ntube ukiyabonye kandi ufite access kuri channel, wanahemuka. Twarahemukiwe, ariko abantu benshi bakomeje kutubaza why, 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 sibyo? Ama G The Black Official ari nawe uzajya nyuza Ngunda, kuko uba access n'ibyo uyifite, sibyo? Ubwo rero uko byahagaze ni uko batwiba channel, batwiba amafootages twakoreshaga, bigenda gutyo nyine. Akaba akaje karemerwa nyine, ni uko nguko. Gusa ugize bivuze ko, ariko ntabwo ari njye wawuciye uwo mugani ugusuriye, ntabwo ari njye wawuciye. Ndetse n'ubwo akantu mpimbye. Ngugize. Tubimuyeho, barayijyanye, ariko ntari mbese bajyanye bazi ko zishize, ntabwo ariyo yari iya nyuma. Igiti kirashibuka, bro. None se Ama G, Haje n'izindi. Ngunda y'icyo gihe niyo igarutse? Niyo. Igarutse. Ahubwo ikintu kirenze, baze kuduha comment, twakomereje aho twari tugeze, ntabwo twayitangiye. Ako kantu kumvikana, twakomereje aho twari tugeze, ntabwo twayitangiye, kuko iyo tuyitangira hari kuzamo abandi bakinnyi, hakazamo Maso wenyine cyangwa se Ngunda wenyine, cyangwa se n'abandi n'aba, usibye ko tutaheje n'abandi bantu bashyashya kwinjira muri projet. Gusa kimwe n'uko n'ubundi hari abagiye bari bayirimo mbere nyine, abakoze ibyo Bifuza ariko bashaka kuvuga ati se ko imbabazi rero ntazo. Bagarutse kubasaba imbabazi, baragarutse se? Ese Ama G, kuva washyira hanze iriya episode, résultat ni izihe? Abantu benshi barashaka kuyijyamo, ntabwo bayifane kuyikinamo, kuko iriya iyi filime tumaje nk'iminsi nk'itanu dushootinga ibintu kandi bizamara igihe kirekire. Bivuze iki? Abantu bari guhamagara bashaka kujya muri filime, si uko tubangiye, ariko ni gute nterefona ndi kuri set ndi gukina? Sibyo? Nawe byumve. Uri kwarura wenda akawunga muri internet, uri umukwiye, umuntu ari kuguhamagara kandi iyo ngo kawunga ngwino ntiguhemba. Ukinguye, urumva? Iyo turi gukina rero, abantu babyumve kandi babyihanganire. Umuntu aba ari gukina. Noneho tekereza ko ibi bintu, okay, reka ibyo mbyihore. Wibyegereza umutima. Nari mbyegereje umutima. Urumva, aba bantu baduhamagara turabyumva pe, ariko natwe turacyari kwiyubaka ku bintu byari byasenyutse kuri Ngunda ya mbere. Ubu tuzanye indi ikomereje hamwe iya mbere yari yatangiye. Urumva, kugira ngo ubone role z'abantu benshi runaka, nawe urabyumva. Ni ukuvuga ngo Byatangiye biteye amatsiko. Ikomeje aho ubuhemu bwagarukiye nyine. Aho ubugunda bwa Ariko niba bwarabaye, ndeka kubuvuga, ntibwabaye. Bwarabaye, ariko noneho tugarutse mu bundi buryo. Ubundi buryo. Système. Icya kabiri, abantu mwirirwa mutwandikira ngo hariya ngo uriya runaka yasaga nabi, uriya urabona ko ameze ukuntu, ngo ntabwo bazi uburyo script za movie. Ese ukivuga kuri ibyo bintu byo gusa nabi, uyu munsi twari twararanye gahunda ko turi bukore ikiganiro, sibyo? Yego. Kuki mutagiye basi no muri salon ngo babaconge, babogoshe? Oya. Bwiyugo. Riga biterwa na script. None se si udusanze kuri set? Si udusanze kuri set? N'ubu dutegereje n'abandi bagiye kuza. Bivuze iki? Filime yacu ntabwo ari zimwe zihita zirangirira ako kanya, iba ifite continuité. None se nimba Amaso waramushootinze afite ubu bwanwa, urugero, cyangwa ngewe ubu ngubu, tukaba tugiye gukurikizaho set ikurikiranye na hahandi wenda imvura yaguye, turakatinze, birahagaze, bizaba bisa bite? Niyo mpamvu mutiyogoshesheje. Nyine urumva, ahubwo iyo comment ashobora kuba ariwe wayivuze ko tuba dusa nabi. Ngunda. Oh, ariya nuza ashobora kuba ariwe wavuze ko umwe wazanye ubugunda. Dusa nabi nyine. Wowe uzi byateguwe gute? Reka Dusa nkubwire, nabi, man. simbizi ariko Reka gade, reka nkubwire, ibi bintu bisaba gukora ukuntu. Ubu se ko nahanutse mu giti nkikubita hasi? Ese wa mugani hariya byari bigenze bite? Nabonye ariko yarangiye, nabonye warahanutse. Narahanutse nyine, niko byari bimeze. N'ibuye byari mu ntoki. byanditse. N'ibuye mu ntoki. Ariko n'ibuye uyu nguyu mu ntoki, ibyo ngibyo biri kubateganyiriza ibyo muzabona mu bigiye gukurikiraho. Kuko njye nayirebye irangira amatsiko ari yose. Yes, niyo mpamvu rero baguhaye n'izo comment, ariko tugiye kugerageza dukore cyane ku buryo ayo matsiko ashira. Gusa ngushimiye kuba wayirebye. N'abandi muyirebe. Mugerageze rwose ni uko. Munayisharinge. Wenda nta ngufu ngo ushyizeho, ariko Ariko ikintu nabonye cyo ni uko abafana bawe. Bagabanyije mu matsinda. Bagabanyije mu matsinda, ariko mbere Aba filime nabonye basa nkaho uze kureba ni bakeya, kuko nari bameze nkaho bamfashe nk'uwabatengushye, niyo mpamvu nari nuveye icyo kintu. Urumva njyewe iyo channel banyibye ntabwo ariyo yajyagaho imiziki yanjye. Hari iy'imiziki nari mfite, hari iya movie Ngunda nari mfite, hari n'ibiganiro byo nabizanye kubera ishaza. Ntabwo nakubeshya, Mbega ni icyaha kubera ishaza banteye. None se nimba uri gukora ibintu ku ruhande bakabijyana, why not utafata ibintu ngo ubibumbire hamwe? Aba firigo, ab'umuziki, Aba firigo, ufana. Ariko aba firigo nabonye basa nkaho ari benshi. Ni benshi. Ni byiza. Nabo bakurikirane, kongeye gutanga n'amasomo ndaje nyabahereze yo gukora firigo, sibyo? Ab'umuziki bo nabo barahari kandi ndabashimira, ariko nakubwira ko mu kugenekereza ntanga amanota habanza ab'umuziki, ntabwo nakubeshya. Ab'umuziki hagakurikiraho ab'ibiganiro. Rero tugeze noneho kureba n'aba movie bo bameze gute, ariko bose bari muri famille imwe. Hari igihe uba ufite umwana ukina tenisi, undi akina football, undi ari umufundi, undi avuga ati ibyo bintu by'imikino simbirangwamo, ntabwo mbavera, sibyo? Ni uko nguko rero channel yacu imeze nk'urugo rurimo abantu bagiye bahuje imyumvire igiye itandukanye. Yes. Ubwo ngubwo abakunzi bawe bose uko bagabanyije muri ibi byiciro, uzabahereza ibyo bakwiye kimwe? Byose ni OG. Ubu se ko ejo filime yasohotse, nta ruhande ruzaryamirwa. Kandi ndi kukubwira amanota, aba firigo nabo ndaje mbiteho, nuko bimeze. Noneho abavuga ibindi bintu ngo ibi bintu uri kuvanga ngo si byiza, uzagenda uvangura ibyawe, ibi nibyo byanjye. Hoya tujye tubabwiza ukuri, kugira ngo njyewe nimba ndi umusani uramfana gisani, nta kintu kivaho reka kuri umusani nigishaka kiveho. Nimba nkina movie, nimba ari ibiganiro, nimba ari kwigisha urubyiruko gukora ibintu bigiye bitandukanye, nuko ngo kwirwanaho mu buzima bwa buri munsi. So rero wowe uzaza gukomentinga ku kintu cya movie ukunda ibintu by'amafirigo, zeru. Nimba uzaza gukomentinga ku kintu cy'indirimbo nasohoye wowe ufana movie, zeru. Buri wese amenye category ye. Ubishoboye abikunde byose. Ubundi warebye icyo hari n'ubu ubishoboye. None se nk'amaraso ya groupe sanguin ya O, sibyo? Ushobora gusavinga buri umwe wese, ufite B, ufite A. Se zigarukira kuri zinga? Nabyo nzi, sinize ubuganga, nabyo nimbishaka nzabyiga mbizane. Akantu nemeye uvuze ni uko njyewe ntabwo njya nca hirya no hino, nemeye ko ngenda bivuga nkanjye, nushake n'undi wese ashyireho comment n'undi bivuge, njye kuri njye umeze nka sa ni O arya O groupe ngo O simbizi njye nanjye ibyo nabyumvisha uko njye kuri njye umeze nka O. Ugomba kuba savinga hamwe. Hari amatungo buriya rero utaruzi, ariko uranayazi nawe yazi indya byose. Irya byose nyine ni inyamaswa yitwa omnivore. Omnivore indya byose, nicyo cyiciro iyi channel yanjye iriho guseriva abantu. Hari abagukundira ibiganiro, sibyo? Hari abagukundira imiziki, hari abagukundira movie. Why not utabikusanya ngo bibahe byose, buri wese yitoranyirire? Weka nkubwire icyo ashoboye. Nase ubu ni abantu bakunda inzobe, hari n'abakunda ibikara, hari abakunda ababyibushye, hari abakunda abananutse, hari abakunda kurya, hari abakunda kunywa. Nuko ntakivamo. Ariko wanakwivamo nta Oya, weretse mwihorere ativa, sibyo? Ntabwo nakwivamo. So rero iyi mpamvu iracano. Njyewe uzi impamvu nari nkubajije icyo kibazo se? Ni uko nabonye ko nasaga nkaho nshaka kubariza ab'umuziki kuko Ubwo wowe uri mu muziki, tugendane. Njye Wowe hose ndahari, ahubwo njyewe abo nabarizaga ni ab'umuziki, kubera ko uko biri kose njye nkurikije ukuntu ndi kubibona, bisa nkaho filime noneho wayijemo uje. OG. Impamvu mbivuze ni uko hari n'indi filime nakubonyemo. Iriya ya Sara. Ya Sara. Nabo bagende bakore subscribe. Nayo ndi kuyikinamo. Hari ni nyinshi, ariko original yanjye ni iyi ngiyi yo muri uyu muryango wanjye witwa Ama G The Black Official. Kandi na hariya nabo harimo umuryango wanjye, Sara, Banjuga, abantu bose bagasasira nyine baragenda bayirebe nayo. Twese tugomba kuba turi dufite umuryango. Episode ya kabiri ya Ngunda iraza ryari? Bibaye ngombwa yaza mu gitondo, kuko abantu bakurikira episode ya mbere nibwo bazasobanukirwa Ngunda babonye episode ya kabiri. Yes. Ubwo izaza. Ndabizi ko nabagoye mu mutwe no gutekereza ibyo ari byo, ndabizi neza, ariko biransaba kwihutisha kugira ngo bajye mu murongo. Babwire bahumure, ntabwo iri Rusizi. Ntabwo iri Rusizi ngo iratinda. Turi i Kigali, yo ntabwo iri Rusizi. Kandi noneho icyo nishimira ni uko ihari, iri gukorwaho, ngira ngo wanabibonye. Rero aba bantu baba babaza abantu ibintu babonye. Impamvu njye nayo mbikubajije, sibyo? Ni uko hari umuntu nigeze kumva ku ruhande hano ari kuvuga ngo episode ya kabiri ishobora kuzasohorerwa ahantu, sinibuke ahantu yavuze aho ariho, ariko numvise uko nari nabyumvishe, numvishe ko atari kuri YouTube abantu bazayirebera. Bazayirebera he sasa? Bazayirebera he? Numvishe umuntu ari kuvuga ngo muri Antenova, sinzi ikintu kiza bizagenda. Aho ngaho ni mu muziki ubwo Ni uvuye mu muziki. Ariko hari na filime. Urumva iyo tugiye muri movie, muri Antenova ni ahantu hakorerwa ibintu byitwa gasobanuye, ababizi barabizi. Kandi niyo uzaririmba ugomba kuyipremieringayo ndirimbe. Hasigaye habaho n'ibitaramo bya filime. Iyo filime barayisobanura, ariko ubonye ahantu nimba ukina filime ukabona ahantu basobanura filime mu Kinyarwanda, why not utabazanira iyo mu Kinyarwanda, noneho bakaza gusobanukirwa nyuma? Yes. Kuwa kabiri muri Antonov tugomba kuba tuhabana. Niho izasohokera cyangwa ubwo ngubwo ni kuri YouTube? Oya, Usanga kuri mu gitondo turaza YouTube iriho, ariko bazanayi Ababishoboye bazaze muri Antonov. Bazaze, ariko nifuza ko twazajya tubahereza episode ikurikiye mbere y'iyo babonye. Tuvuge iyo mwarangije kubona ngiyo, ariko byatangiye bite, bikajya muri Antonov, tukongera kuri channel, byagenze bite, uku nguku. Maso, ni abaye abakinnyi ba filime ukunda? Sha, njyewe ikintu mpamvu icyo kibazo njyewe ntanagisubiza ni uko ntawe nzi unyanga. Menye unyanga niwe nakunda, ubwo yaba ari Ariko inshuti njye menye unyanga niwe naba inshuti nawe. Ariko niba ntawe nzi unyanga, bose ndabakunda. Ayo mazi. Ama G, hari akantu twigeze kuvugaho mu kiganiro kuri Kigali News Channel. Hari umuntu waje mu gikari arambwira ngo naribaraguje. Aka kantu Ahubwo nawe buretse ndagira ngo twongere tukavugeho kano kantu. Ahubwo nawe yaribaraguje, yazaga mu gikari ashaka iki, niwe urumva nawe yaribaraguje. Uzi ni cya gihe nababazaga ngo habaho Umuntu ufite ububwa, ubwo nanze gukoresha rya jambo bajya bavuga, habaho umuntu w'imbwa. Oya, habaho imbwa, hakabaho n'umuntu wakwiba ingeso z'irindi tungo, sibyo? Tuvuge nimba kangaru isimbuka, ushobora gufata iyo mico ya kangaru ukagenda nawe usimbuka. Ni uko ubundi mwanga izina imbwa kandi duhorana nazo, ni tubana nazo ahubwo. Imbwa nyambwa ariko. Yego, so ino se mbona narivuze itari iza nyazo, urumva? Gusa ishobora no kuboneka ifite imico neza. Nta mbwa uzi zifite imico nk'iy'abantu. Niba imbwa ishobora kuza ikagusaka, ikabona ibyo ufite yigusatse, nawe ushobora kugenda ugakora ibyo ikora, ukajya urara irondo aho ngaho. Ariko abo nyine, abo bantu ntabwo hari n'uko abantu baba bivugira bisanzwe. Oya, ntabwo mbizi. Njyewe. Niba wowe nta n'umwe uzi, ushobora kuba utaba mu bantu. Simbizi. Ese ko muri gukomeza muvugira hirya no hino? Kandi kumva. Ikibazo cyari giteye gute? Hari abantu b'imbwa babaho? Babaho, kuko abantu Nta babaho, ahubwo aba bantu bafite ububwa. Basaka ari guseka. Ni ukuvuga ngo imbwa yafashwe nk'icyitegererezo cy'umuntu ukora ibintu bitagenda neza cyangwa se kibangamiye rubanda. Abo bantu babaho. Wabona nanjye ubu nicaye aha, hari ibyo ndimo. Ni ukuvuga ngo abantu bashobora kwitiza imico imico y'inyamaswa runaka. Se buriya imbwa ni inyamaswa, ni itungo, ni iki? Imbwa ni imbwa pe. Aya byose biri amoko. Imbwa ihorana ububwa bwayo, umuntu ahorana ubumuntu bwe, inzoka ihorana ubuzoka bwayo. Gusa imbwa ihorana ububwa bwayo bwinshi. Sibyo? Ibyo rero ntago kuvuga ngo umuntu ngo ububwa. Ubundi turi abantu muri rusange, ariko urabizi ko iyo umuntu avuze ngo uyu muntu yankoreye igikorwa cya kibwa. Cyakibwa. Ntabwo se wari wabyumva? Yambereye imbwa. Gusa naguciye mu ijambo, njyewe mba numva nyine ku giti cyanjye nyine, njyewe niba uzi ko uri umuntu, wikemera ko abantu umuntu aza nyine kuvuga ko wakoze ikintu cy'ubwo bubwa. Njye niko mba mbyumva, kuko nawe iyo ugeze kuri level yo kuvuga ngo bakwise imbwa, nawe urumva ahantu uba ugeze. Ugeze ahantu Ariko wowe nta muntu urabikwita mu buzima busanzwe? Aya, Wa mbwa we. Nibashake bose bazabinyite, bambwire mpindure n'izindi zisa. Ariko Ubishaka mbwire mbihindure. Umugabo nyine yaba imbwa, ariko imbwa Yaba umugabo. ntiyaba umugabo pe. Ariko bishobora kuba. Ariko hari igihe, uretse se, hari igihe imbwa yakora ibikorwa birenze iby'umugabo. Yes. Kandi ari imbwa. Reka mbanze nkubwire ikintu kimwe. Wari warya agacurama? Wari wakarya? Bakita chauve-souris mu Gifaransa. Ntabwo Ariko ndakora. ko gashobora kukurya. Ntabwo karanjye nako. Ni nka bya bindi Ntabwo bya ya ntabwo nkuru. karakurya, gusa nawe nturakarya, ariko ko njye ndashaka kuvuga ko gashobora kukurya. Cyane. Ni nka bya bindi navuga ngo iyi mbwa iriye umuntu nta nkuru irimo. Wariwe n'imbwa. Ariko umuntu yariye imbwa, inkuru nziza cyane rwose. Ntabwo Oya, ariko ni nayo. Numvisha hari n'abantu bajya bavuga nk'umuntu runaka, ugasanga araguhemukiye, akavuga ati harandiwe n'imbwa. Ubwo warabyumvishe se? Urumva utabihamije nyine, warabyumvishe. Uzi igihe twariwe ahubwo ubwo ngubu nsigaranye wa mugani, hari n'uwanditse ahantu ngo cyamaci ngo gisigaranye umutwe ngo cyariwe n'imbwa zari amazi. Ngo gisigaranye umutwe. Igira Aho ngo usigarane kugira ngo imbwa indyo ihereye ku mutwe. Ariko uwo mutwe Uretse uwo mutwe yabonye ko ari uwawe. Aho kugira ngo imbwa indyo imereye ku mutwe, yahera ku birenge ikazamuka, dessert yayo ikaba umutwe. Ndababona kandi tuba tunaziranye, nuko bakoresha ibindi bya account byabo biri aho ngaho. Ubwo nayo se ko muziranye? Hari igihe bitamo bakavuga da. Umuntu mukaba muziranye agakoresha indi account. Najya kurekura icyo kijambo ata ngo ibi bintu twese turimo turabizi. Ahubwo ushobora kuba wowe wikeka cyangwa nikeka iki tabizi se ikintu gituma niba umuntu akubwiye ngo nimba mwicaranye n'umuntu akakubwira ngo buriya comment n'igihe wayanditse, hari umuntu abikubwiye? Ndi kukubaza wowe, umuntu akabikubwira iriya comment burya yari njye mwana, ariko warabikosoye. None se uba urumva wariwe n'imbwa ariko urivura ukomeza urugendo. Ahubwo icyiza ni uko nahora nawe zamuriye nawe. Oya, ibyo ni ukwifuriza umuntu ikintu wese we kubonye zakuriye nyanagutabara, kandi ari we guhaye comment yo kugira ngo oya, kandi yarakubonye zakuriye. Hari noneho n'uwo wahura nawe zakuriye akagusiga umunyu n'urusenda kugira ngo zigire apeti. Ariko umuntu ntawubaho. Oya, abantu rega turi tugiye dutandukanye, sibyo? Niyo mpamvu rero ubona turi gukina iyi movie, turi kugenda twerekana ubuzima bw'abantu, uko wamwirinda, uko wakwirinda umuntu. Yego bibaho, buriya umubanira nabi nyine ukirinda kumubanira nabi. Tuvuge wenda ubanye umuntu barakubwiye ngo aha hantu uzi ko ushobora gushyira icyapa hariya kuri gate cyanditseho ngo shimesha nta n'imbwa ugira, ariko umuntu ugisoma ahita avuga ati byaba na ngombwa ukamuka ngo kugira ngo amenye ko wamubona yize, avuga ati uzi ko abantu bari seri. Ariko nyine kubana n'abantu ahanini ni isomo rikomeye cyane man. Burya se kubana n'abantu birakomeye. Maso kubana niba wowe ku giti cyawe byoroshye birakomeye, kuko ntabwo dufite imico imwe. Uyu nguyu yambaye umukara, nambaye icyatsi. Hari ukuntu ushaka kumubwira ngo wakwambaye icyatsi ko ejo gitwika mwagurana nawe, ahubwo yambwiye ko nawe ashaka ko nambara umukara. Umweru n'umweru, umukara n'umukara. Rero kugira ngo umuntu abinsobanurira nimba umweru ari umweru, umukara akaba umukara, kandi noneho umuntu ufite umweru ashaka kunyemeza ko umukara ari uwo wadanje n'umweru, no ntibikunda. Buriya nurebaga njyewe si banyita amaso, ese byavuye ku ki kukwita amaso? Najya nambara rinete, ayo maso nanjye sinyabire nkakingaho njyewe, ariko kubera iki? Kubera iki bakwise amaso wa mugani? Impamvu ni iyanjye, nahise babona ntayo mfite. Wowe urebye ubona ntayo mfite. Uwabikwise se we ntayo yagiraga, nawe yari afite uko yitirirwa n'ibyo bintu. Njye bahereye hejuru bareba. Urumva rero ibintu kubana n'abantu muri rusange biragoye. Sinabyuze kubana n'abantu utumva ibi icyifuzo cy'umuntu wese basaba yumva icyawe, ubwo nyine nubwo nibo wabibaza. Njye uri kumbaza ibyanjye, nimba nkubwiye ngo ndashonje gade, ukambwira ngo turarya nimugoroba fanta ya oranje, urumva? Urumva yabaye iki nyine ni urugero. Nako njye ndashaka ndashonje pe, nta kintu ndi bukore ntararya. Noneho ugashiduka umubwiye ati wayashyiramo koka, ntabwo uzi ko ngo umuntu ashyiramo kanywa ukumve, kandi uri gusangira n'abantu ari inshuti zawe. Nese umuntu none se ko ari byo nkubwira ngo umuntu njye ndibaza urya muntu aba yikeka iki? Ikibazo wabajije kare wewe kwanza wowe uragishubije. Uriya muntu aba yikeka iki? Ahubwo mwe muba mwikeka iki? Umuntu nimba ari gusangira n'abantu mwebwe muvuga ngo biragoye, bigoye gute? Turi gusangira utekereza iki? Ubundi wariye ibiryo byawe we, ubundi se wariye ibiryo byawe we. Nkuvuye impande reka ngende mbe nisangiza, ningaruka impande dusangire, ku buryo umuntu yajya kunyara ajyanye icupa. Ariko se si iryanjye. Hari bihanirwa igihe kingana iki? Wanarinyishyuriye narekurekera njye nkajya kunyara. Naza nanjye nkishyurira irya Nkishyura iryanjye. Fanta se igura angahe? Si amafaranga angahe? Ngo uze ugira icupa wanyishyuriye, nzi waryishyuye kubera iki, bigende gute? Uwo ni urukundo rumfitiye. Buriya Ni abarumuna bawe ugira, abashiki bawe, n'abakopine n'abakope. Bagiye kunyara iyo nanyoye, nkajyana niyo ndi kunywa, ngaruka ndi kunywa kuko mvuye kunyara iyo nanyoye. Ku buryo usangira n'umuntu Rero icyo kintu nicyo narindi kukubwira cya movie turi gukina, gusobanura ibyo bintu ushaka gusobanurira abantu, tukabisobanura ariko mu buryo bugaragara, sibyo? Kugira ngo filime itangira mwabibonye, umuntu ushaka akazi, nubwo yari yaje yanyweye ibintu utamenya, utazi Ese koko yari yasinze? Uzi ko namubonye nkavuga nti Oya, sinzi iriya ni kugaragara. Caractère nyine ku acting, urumva araje agiye gushaka akazi. Kujya gusaba akazi wasinze, hari n'igihe wamburwa. Reka tujye tunavuga meaning ya filime tuba turi gukina. None se ubwo nimba ututse umuntu ugiye kuguhemba, yaba akiguhemba kubera ko wakoresheje ibiyayuramutwe cyangwa se ibiyobyabwenge? Bivuze iki rero? Bivuze ngo ririya ni isomo rigaragaza ko kujya mu kazi ni ukubanza ukamenya ko ako kazi ukubaha na nyiri kukaguha. Rero ntabwo tuzajya dukina movie ngo tunazisobanure muri ubwo buryo. Nuko ari ubwo twari dutangiye, ubwo niyo mpamvu rero ubwo bizakomeza, muzamenya ingaruka byose muri rusange. Maso, hari ikintu wabwira abakunzi bawe? Niba murancibura, buriya iyo ugize Imana umuntu aragukunda. Barakoze, bakora ibisabwa, natwe tubaha ibyo dusabwa. Nabishimira. Kandi mudusengere ibintu byo hari umuntu wambwiye ngo turabikunze, ngo nimba atari gucika intege, ngo bikamera nk'ibya mbere. Ibya mbere nabasobanurira uko byagenze. Ariko n'ibi hari uko byagenda. N'ibi ngibi hari uko byagenze. Ubwo rero ngira ngo nicyo wenda Gusa niba ubirimo, urimo uko byagenda, sinzi uko byagenze, nawe ukaba ushaka Njyewe se? uko byagenda. Ntabwo ari njye uri kuvuga ariko. Ninde uvuze ubwo? Kuko twari tuvuze ngo uko byagenda, nawe aravuga ati, Nawe ngo icyo turimo ni ugukora ibintu neza nk'uko twabyijeje Abanyarwanda, sibyo? Ab'imiziki nabo umva mushonje muhishiwe nk'iminsi, ariko iminsi twirinze kujya tuyivuga. Nabo ndaza kubashyiriramo indirimbo, ibiganiro byo nakagaruka na filime, yes. Reka tubashimire rero, mukomeze mukine de twari tunabasanze kuri set. Yego. Cyangwa ibiganiro wa mugani wawe nakagaruka, ubwo abantu bategereze Ngunda. Murakoze cyane.